Babyeyi, umwana wanyu mwibarutse arabashimira cyane, ngo nk'undi mwana wese ava kure, ngaho yarwaye gusinzira kwanyu bikaba nako mukarara mutagohetse kubera we. Babyeyi, umwana mwibarutse arabashimira cyane. Reka nsabe ababyeyi ba Esperance bigire hano imbere. Umwana wanyu yabantumyeho. Babyeyi beza rero, muragahorana Imana. Mukuru wanjye yantumyeho, yambwiye ngo yagakwiye kwifatira uyu mwanya ngo abashimire, ariko nta rubuga yahawe muri kino gitaramo, ahubwo ngo yisanze ari we uri butaramirwe. Muri barumuna be rero yangiriye icyizere antoranya yitonze, arambwira ngo nisanzure nsibe gusanza ibyo nsanze. Kandi rwose babyeyi beza, umwana wanyu atewe iteka no kubashimira. Muri ababyeyi b'intwari cyane, mwiziritse umukanda muvunika mukora, mwariye ibitumbwe mutaye igicuku, mwahishije akahishije mwarakamuhaye kugira ngo abashe gukura. Mwagenze urugendo rurerure ku izuba ry'impangabagabo kugira ngo abeho, imvura y'itumba ntiyabavuga ku mugongo. Babyeyi, mu museso kare kare inkoko zibitse ntimwaburaga kugenda. Icyo mutamuhaye ni uko mutari mugifite. Babyeyi, mwaramureze kandi munamutoza n'imico myiza. Ntashidikanya ko ubupfura mwamuhaye bwashimwe n'Imana n'abantu. Mvuga iki ndeka iki? Ibyo yabashimira ari byinshi cyane. Amashuri yarize kubera mwebwe, bagutoje gukunda Imana n'abantu, bamutoje kubaha umukuru n'umutoya, mwanamutoje n'umuco uri mu ndangagaciro z'umunyarwandakazi. Babyeyi, umwana wanyu mwibarutse arabashimira cyane, ngo nk'undi mwana wese ava kure, ngaho yarwaye gusinzira kwanyu bikaba nako mukarara mutagohetse kubera we. Babyeyi, umwana mwibarutse arabashimira cyane, ngo gusa mwajyaga mumutuma akagenda, none muramushyingiye aragiye. Gusa Imana yabahaye muzayihoze ku mutima, ni ikimenyetso cy'urukundo amukunda. Avuga icyo areka iki? Babyeyi, ko ibyo yabashimira ari byinshi cyane. Urukundo mwamuhaye, ubupfura mwamutoje, impanuro n'urukundo rwa kibyeyi, igihe cyose bizaguhora ku mutima. Ikindi kandi, umubano wanyu uzira amakemwa nibyo bizamuranga mu rugo rwe. Ntabwo azatatira icyo gihango cy'umuco mwamutoje. Umugabo we azamwubaha, azamugandukira, azamuhesha ishema rimukwiriye mu rugo rwe. Ariko nanjye mukuru we mbabajwe n'uko ka kabombo yajyaga anzanira, ka kabiswi yajyaga ngurira, ka gashyushyu yajyaga anywesha, nta wundi nzabona ubinkorera. Imana izabane namwe, muzahoze amata ku ruhimbi, muzabyare muheke, muzabyare hungu na kobwa, Imana izababafashemo. Babyeyi beza rero, nimwisubirire mutwica abami nk'abami n'abamikazi mu gihe mugitambuka, ntibabambere amashyi n'impundu mwokagira Imana.